nuwo se nuwo byaravuzwe byarahwihishijwe ariko nyuma abishyiraho umucyo aranabigaragaza ari nabyo naho natangiye mvuga nyuma yo kubigaragaza haboneka amafoto ikigaragara niba bafiteho tuwa ingana gutyo Irene yagiye mu rwego rwo kugira ngo bategura ibyo bitaramo nabyo birimo urumva ako nagarirwa rwa rwego twahereho tuvuga tuti Irene yagiye kureba umukunzi cyangwa kugira icyo tunganya kuzuba ku rugo rwe twe twahoze turi ngoma amashyize abarundi igiye kinini kubera ko mu Burundi nibo bafite abahanzi barimo ba Big Farias. Big Farias ni umuntu ufite izina rikomeye kandi umuntu wakoze umuziki na mbere yuko na The Ben akora umuziki. Kuko na The Ben mu buhamya cyangwa se mu kiganiro yize gukora yavuze yuko yakuze cyangwa se yabaye hakunda umuntu witaga Big Farias. Ari gufrowinga abagande gusa. Kandi nabo bo bahanze. Uravuga iki cyuko yago ya frowinguye bano bantu bajye batandukanye naye makuru ufite kuri yago kanangire mbasuzo ndetse bifurize kaze nda mora mbivuga buri munsi njuga arimo kumoresha yaje nk'umushyitsi ariko birangiye nawe uje ndashaka kukubaza ibibazo eh hari ibintu hari umwandiko hari ibintu nako tubanze bansoze ibyo njuga yaje nk'umushyitsi ariko nawe ni umuntu uyu munsi uzi kuvuga cyane no kuri mikoro agira umuntu nibyo byanjye avuye mu kuba ari umurequestion manager akaba atari umukinnyi wa filime akaba atari director akaba atari iki ashobora no kuvamo n'umunyamakuru byose si bishoboka umfite umunwa rega ufite umunwa waririmba rwose ufite umunwa wakora itangazamakuru ufite umunwa wavu ngiye nyagasane yagutije umunwa ntigerageze kandi ujya gushaka location ubugomba kuvuga badutije ari ahantu watori umeze neza meze neza uwo meze te Charaje bize fresh maze fresh na kibazo uyu munsi nuko mba nazinze kugira ngo abanyarwanda tubabwize ukuri tubabwire ibintu biba bitandukanye birimo kubera kuri imihanda cyane ko bamwe babatabizi kandi tubereho nyine kugira ngo tubereze amakuru okay uyu munsi bitsa abantu itariki turiho uyu munsi ni itariki ya 24 z'ukwezi kwa kane cyangwa se ukwezi mutarama gashyane werwe mata ubibaze kunoki erega akora ari amezi yose uziko bibaze nese nkubwiye ngo nyakanga n'ukwezi kwa kangahe ushaka gusanga naye byagucanga byose kugira ngo banze uririmbe yandirimbo nta karirimbo tarama ko bise ikibazo kuri ririmba nawe kugira ngo uzabifatishe bita byanga bitwa mutarama gashyana ritiza mbere mutarama gashyana rewerurwe mata mata no kwa kane komeza ngiye nakubajije ikintu kitwa nyakanga kamenanya ni mu kwa karindwi Mwihangane uyu munsi njuga ashobora kuza kubasetsa mu buryo mutazi oya ntabwo ndi bubasetse ahubwo noneho dushaka ko twinjira mu kigwa cy'uyu munsi ubushize nakoze inkuru igaruka ku kuba uwitwa muri ndahabi Irene ufite uyu munsi ikitwa ngo ni MIE Empire bivuge neza MIE Empire ira ni forme rero ndagusibiza nawe uzikuri mu banyeshuri oya rega bira kwako twebwe iyacu mu magambo make ni MI wigeze wiga muri primary bakajya bavuga ati musoke mwize nk'ingombajwi yego cyangwa inyajwi bakajya musoke hanze tujye gukora icyandiko narabikoze ntese ubwo babarize primary utaragiye kwa wiga muri primary rero mwigata
kugira ngo bakoreshe icyo kintu bakabwira ngo buri wese yicare hirya mu cyandiko abavize premier cyera barabize bakatakubwira ngo mwandike ijambo yanditsemo ngo Timote yakubise tutuba ngo iki ntabwo byo bintu mwabwo byize mu cyandiko byari no mu gitabo mane eh ngo Timote yakubise tutuba urumva iyo se ni zina eh n'uburyo byari byanditse mu cyamu cyane rero abantu byo bintu umuntu wize no mu gitabo birimo eh abe muri ba bitabo bya kera mu gitabo cyo mu wa mbere wigaga yo waraba ngo twagize kuri ta ariko rero barabarimo nanone ba kera mana hari amagambo batajyaga bajyaga bandika ariko atabaho ese ubwo hari umuntu witwa iryo zina uvuze niba ari tutuba niyo ari iki tutuba bivuge neza none ikintu kitangaje cyagerwagaho uyu wajyaga gukora ngo ta uri ugeze kuri tu wewe igitabo tu ujye wakwandika ngo igitabo urumva ngaho tekereza ko kantu yego ngaho dukomeza umwandiko dukomeza umwandiko ubwo nari mvuze ngo deruka kuvuga ku nkuru ivuga yuko uwitwa muri ndahabi Irene cyangwa se uhagarariye cyano yitwa MIE Empire yerekeje mu gihugu cya Canada twavuze yuko yari afite ikitwa ngo ni mariage yabaye mu buryo bw'ibanga ndetse n'abaje kwitabira mariage ya Irene cyangwa yari atashye ubukwe oya ya Irene urabihamya yego byarabaye mu buryo bw'ibanga ababwitabiriye nibo bahamya bo kwihamya cyane cyane yuko byavuzwe ndetse benshi baje kubona yuko amafoto y'ubukwe cyangwa se video z'ubukwe byose bibitswe n'uwitwa muri ndahabi ibyo twabigarutseho muri ikiganiro duheruka kuvuga ndetse tuvuga yuko amazi igihe kingana n'iby'umweru bibiri ariko ibyo bintu rero wenda mu gihe tugaruka inyuma gatoya ni gute Irene yajya mu gukora igikorwa nk'icyo cy'ubukwe niba ari ugushinga ivi cyangwa iki agasiga Vestina na Dorcas bishingira kuki ikintu yari cyo ni kimwe nuko uyu munsi ubukwe bwo mu Rwanda cyangwa se uburyo busigaye bateguramo ubukwe bihabanye no kuba umuntu ashobora no kuza ugasanga niba agiye gutegura ubukwe akavuga ati uyu munsi ntabwo byemeye kujya mufata amafoto mfite umuntu ugomba kumfatira amafoto mfite umuntu ugomba kuza kumfatira amavideo ibyo inyeka kubiza atari ubwa mbere ntabwo ari ubwa mbere ariko kibazo nabajije wigica ku ruhande kubera icyo yahisemo gusiga Vestina na Dorcas no kugira ngo batazamenya yuko yakoze ubukwe Vestina na Dorcas kuba yarabasize mu Rwanda nuko ari abana bato kandi bakiri ku mashuri kandi ibikorwa byabo n'undi n'ahantu babihuriye n'ibikorwa bye kubera ko we ni manager wabo urumva ni manager wabo kandi kindi kuba ari manager wabo abagomba no kurebera inyungu zabo bakavuga ati niba tugomba gukora indirimbo mu gihe runaka izasohoka mu gihe kingana gutya uyu munsi n'abahanzi beza ba gospel kandi bafite ibikorwa abanyarwanda bakunda kandi bisangamo ariyo mpamvu mvuga ngo bakomeze batere imbere ariko nyine nshatse kujya nkazarema ku kantu kugira ngo nyine dutangire nyonoho icyo nakwita ngo ni urugendo rwe muri rusange mu kintu abantu batamenye cya mbere nuko batigeze bamenya ngo umugore wo muri ndahabi ninde kubera yuko n'amabiri n'amafoto yagiye ajya hanze bamwe mu bantu bashobora kuba barayabonye cyangwa se bamwe mu bantu bashobora kuba bakoresha imbuga nkoranyambaga bagiye babyitiranya cyane bamwe bagatanya kuvuga yuko ari umugore wo muri ndahabi cyane cyane ko umugore wo muri ndahabi uyu munsi ni umuntu utazwi ni umuntu ushobora kuba uzwi n'abantu ushobora kuba baramubonye nubwo amafoto ye bizaba ngombwa ko igihe nirikigera nzayashyira hanze kwa ko ngiye ndamuzi okay hari amafoto yagiye asohoka Irene Murenda habi yego ari muri kira gihugu harimo amafoto arimo umunyamakuru kazi wahoze ari umunyamakuru muri kino gihugu yakoraga niba ari kuri radio yitwa Kadada niryo zina ngiye muziho cyaba abenshi bakaba muzi ngo ni boss lady ese namwe murara kuko hari amafoto agiye atandukanye wenda ngiye niwe nyeka kuko bahoze bakora umwuga umwe ikintu reka mbisobanure neza kubera ko nshobora kuba nenda narabamenye wenda mbere yawe wenda ariko igihe ari nuko mu gihe yakoraga interview cyangwa se yakoraga ikiganiro n'uwitwa Dumba uyu munsi uherereye mu gihugu cya Canada nuko uyu mukobwa cyangwa se uyu mu mwarikazi w'umunyarwanda
witwa Boss Radio wahoze akora ku kitwa Vision FM ni radio ikorera hano mu gihugu cy'u Rwanda nawe yari ari muri kiriya gihugu ndetse yabashije no kubonana no witwa muri Ndahabi Irene ibyo bigaragazwa n'ikiganiro uwitwa Dumba cyangwa se uwitwa Muzafaru yakoranye na Irene avuga yuko hari abakobwa baje kumusura hariya ubwo bivuga ngo bara abakobwa b'inshuti ze nyine bisa nkuko uyu munsi w'injuga wabo ufite abashyitsi baje kusura aho gukora ikiganiro muri abakobwa rero abo twita ko kwe tuzimo n'uyu witwa Boss Lady cyangwa se witwa Kadada wari uri hariya muri kiriya gihugu ndetse waje no kwifotoranya ifoto n'uwitwa muri Ndahabi ndetse na Dumba ifoto mfite iyo kopi yayo ndaza gusaba kugira ngo Jado aze kuza kwinyuzamo kugira ngo muyirebe nsha kugira ngo natange n'umucyo mvuga yuko uno mukobwa cyangwa se uyu mwari kazi w'umunyarwanda nubwo benshi batamumenye cyangwa se nubwo benshi batari bamuziho bino bintu wenda bikorwa gye byo kuba yenda yakwifotonyera abantu nuko yari ku munsi wa anniversaire kandi barimo kwifeta bivuga ngo ikiganiro cya Dumba cyaje guhurizwa hamwe no kuba arimo gufeta anniversaire y'uno mukobwa wavuye mu Rwanda kandi nawe rusanga ari umunyamakuru mugenzi wande wa muri Ndahabi undi muntu ndaza kugarukaho binahurira na yuko muri Ndahabi yarari muri kiriya gihugu akabasha kwitabira anniversaire yiwe yego ako karasobanutse ikindi ni ifoto igaragara y'umukobwa cyangwa se naga ari umukobwa ubwo ni umugore wambaye agakote kumukara nikanzu ariko ibintu by'amabara ukuntu bijya bingora mfasha kugira ino dino bara ino bara baryitanguye ni cyatsi ni koti ry'umukara ubu kino ni cyatsi sendeka turebe ndebera neza wamfura ko ushaka gusanga na kamera wende reka turebe ibyo nyine oya iki ni cyatsi ibyo uwo mukobwa rero reka tuvuge kuri uwo mukobwa abantu benshi bakunda wenda niyo foto jada se kwishyiraho ariko tugaragaze yuko ni wose nuwo tuve kuri Kadada kuko wamusobanuyeho wamvugishije uyu muntu undi tugenda tukomeza ikiganiro uvugisha umushyirirano mu kiganiro twumva hageze round speaker mushyiramo muke mu kiganiro n'umutumirwa ndakumva shyira rasiyo mikoro shyira mikoro iyo foto iyo foto tubonye abantu baratarumweretse yino mugore ni umugore w'umugabo bamwita uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore bamwita Diana afite umugabo ni utegura ibitaramo uri hara mu gihugu cya Canada bamwita DJ Ferdi bamwita DJ Ferdi sinzajya muri Canada ubwo niyici isoko nabyumvise urumva jado ibintu bikari ariko ikintu kano kanye nshaka kugira ngo tuvugeho cyangwa se tuganireho iyi foto nkuko nayikoreze cyangwa se nkuko murimo kwireba kuri screen ni foto ya trends cyangwa se ni foto yibajijwe n'abantu benshi bibaza ngo ese uyu mugore cyangwa se uyu muntu ugaragara uri kumwe na Irene ese niwe mugore bagiye kubana kubera ko iyi foto uramutse uyitegereje neza ukayisesengura urabona ko Irene yari yambaye ipantaro nziza Irene n'umusirimu cyane wambaye akapantaro nyine keza rwose kameze nk'agakoto agashyiraho umupira mwiza umeze nka Lacoste ko muhitwa asimbutse n'ukuvuga ngo hari icyo utari kunsobanurira n'ukubera iki Vestina na Dorcas batagiye muri icyo gikorwa ndi kubikubaza ukatujyana mu myenda y'abandi bantu n'abandi bantu bari kugarukaho nagusobanurira impamvu nandi kuvuga ku myenda yari yambaye na Lacoste k'umukara na kabage nyine ahetse iyo foto ishyireho bayirebe ni kako baraza jadaraza kwishyiraho bayirebe ibi iyi foto yaje iherekeje cyangwa si foto yabanjijwe ni foto muri Ndahabi ya post nzibwe ku giti cyo kuri kone ya Instagram avuga ati Shalom muhungu wo mu Gasyata is in the town Canada my new home ashyiraho akanyimoji gaseka nari nanjye mbivuga yuko ati uyu mugore ukadana mu Kinyarwanda kubisobanura mu Kinyarwanda yarashatse kuvuga ngo ngo shalom shalom nyine ni ugusuza nyine amahoro twese hamwe ngo umuhungu wo mu Gasyata birumvikana is in the town ari mu mujyi Canada money home Canada nyine ni urugo rwe rushya nyine urumva ko agiye gutura rero nako kantu Canada
my new home. New home. Yego. No hantu ngiye kuba hashye. Yego. Urumva ko agiye kuhaba. Ntagaruka ngo yagiye gusura cyangwa iki? Urumva? Nono katuvuge kuri aho hantu. Ese Irene agiye gutura mu mujyi wa Canada? Birashoboka cyane. Kandi koko ni nabyo nibo uyu munsi aba afite ibyangwa mushaka ko bimwemera kuba yajya muri Canada akongera akagaruka mu Rwanda. Ni ikintu buri wese ashaka kuba ndategereje cyangwa se ni ikintu buri wese atayitabona muri ako kanya ariko niba arashakije ibyangwa uyu munsi akaba yajya muri Canada akagaruka. Bigaragara yuko ashaka no kuba yatura n'igihe kirekire ariko wenda akaba yaza no gusura n'inshuti ze kwa ko afite famina. Ariko icyicaro cya Emma reka tutirangagije yuko yagize ibyago agapfusha cyangwa se ndakabura umubyeyi rest in peace ku mubyeyi we ndetse nayo tumwihanganishe ariko nibuvuza yuko adafite abandi bavandimwe cyangwa se izindi nshuti runaka atagaruka gusura inaha hoya byo birumvikana umuntu agiye nabwo akwagirwa iwanyu afite na business inaha usibye nibyo ngibyo wagiye nabwo akwagirwa iwanyu burya niyo waba udafite business ukajya muri cya gihugu kwibagirwa igihugu cyakubyaye uba uburi kigware yego uburi kigware niko navuga ugira mutugiri umugisho wo kuvuga ati wena ngiye mu gihugu cy'isezerano haba America Canada n'ibindi bihugu wakora amafaranga mu buryo bworoshye oya nagara uburyo bworoshye n'amafaranga okay wakora amafaranga abamo ariko n'amafaranga umuntu akora mu buryo bworoshye nabwo niyo wakora amasabiro akaguhembera wako waye umuntu akora amafaranga mu buryo bworoshye yajya aryama akava muri prof cyangwa mu mabati bitewe naho tuye akakwituraho ikintu ushaka kuvuga ugiye ukibagirwa igihugu cyakobyaye igihugu wonyeyemo igihugu warebemo izuba uburi kigware oya nibyo niyo mpamvu bagomba kugaruka mu rugo byanga bikunda urumva kuko urumva ngo yavuze ngo ni wabo hashya my new home ariko siya hasanzwe harero iwabo kavukire ni urwanda rwamwibarutse rwamubyaye so rero ndagira ngo turebe tugaruke kwa MIE Empire kubijyanye n'imikorere hano mu gihugu ese harabanyamakuru yaba yarasize ese ni bande yaba yarasize muri kirya gikorwa mu gihe wadahari kugira ngo iyo kampani ikomeze ikore uyu munsi mu bantu yasize mu bikorwa bye harimo abanyamakuru babiri yahise ashyira kuri cha no kugira ngo bazasigare bakavaringa cyangwa se bazasigare bacunga ko cha nayo ndeshaka kubitagwa kuko urabizi ko cha no cyano ni nk'uruhinja utarugabure nago rwagirute nago rwaguha umusaruro cyangwa se nago rwaguha amafaranga yesise ayesigaho umunyamakuru rumaze kuva ku kitwa inyarwanda.com ari we Fred Musoni ndetse ahanye imbere yuko haza hari habanje witwa Daniel Rurema wahoze akora ku gihe aba bose bakaba barimo gukora kuri icano nk'abanyamakuru bahoraho cha kugira ngo ngaruke ku kindi kintu cyavuzwe cyo kuba abitwa abahanzi kaze cyangwa se abitwa Vesina Dorukasi bakushobora kuzajya muri kirya gihugu yego kuko nibyo kubera ko mu meza ari imbere cyangwa se mu kwezi kutarenza kwa 10 bafiteyo tuwa ndetse ni tuwa izabirimo ibitaramo byinshi impamvu abantu bakomeje kujya bavuga yuko aba bakobwa ikigaragara ikigaragara niba bafite tuwa ingana gutyo Irene yagiye mu rwego rwo kugira ngo bategure ibyo bitaramo nabyo birimo urumva ako ntagarirwa rwa rwego twahereho tuvuga tuti Irene yagiye kureba umukunzi cyangwa kugira icyo tunganya kuzuba ku rugo rwe oya ibyo byo nibyo niba ari amakuru nyeka ko buri hari ikintu abantu bajye bavuga yuko umuntu bashobora kuzana utuntu wenda tw'amakuru wenda asa nka wenda avugwa ariko wenda nyirayo ari ufite ukuri ari nabyo bizashoboka cyangwa se bizabaho igihe runaka we azazana ukuri kwabyo ndetse tukabona n'amafoto yabyo kubera ko nese ubwo wahisha amafoto ya mariage imyaka 10-20 utaragaragara uyu ayo mafoto yo nago wenda ari ugushinga ivi cyangwa gukora ikindi kintu kimwe nko kukomoza yuko hari ibitaramo bishobora kuzajyana mu bantu kandi ari tuwa nini bishobora gutuma batindayo ibyo byombi reka tubiteganye tuvuga ati wenda hari amafoto y'ubukwe mu ibanga rikomeye cyane umuntu witwa Irene Murindahabi yaba yarakoreye muri Amerika
mu rwego rwa sécurité akirinda kugira ngo habe agira umuntu umwe muri showbiz uyo mu Rwanda bigaragaramo oya ariko niyo bwa bwarabaye ndibaza nako byabere muri America dumba nako byabere muri America byabere mu Rwanda uwe ubwo okay niyo byara nabaye mu Rwanda ese ni gute dumba niyo abari inshuti yawe akubona n'umuntu dumba yahishe foto ameza tanda dumba nago yahishe foto n'ukwezi kuma ese ni se dumba nakabati nuse gutaba kabati nyine nange byo ndi kukubwira ahubwo nuko ibyo byintu wenda ni birapa amakuru yo naje kumenya yuko kubijyanye wenda n'ubukwe bwa murenda habi nuko amakuru yangezo cyangwa se amakuru yavugaga yuko bwitabiriwe n'abantu basanzwe ari inshuti ze za hafi Vestina na Dorcas turacyabagarukaho erega Vestina na Dorcas kuguta ubukwe bwe niyo baba butashye cyangwa se batabutashye ntago yajya kubona amafoto yabo nise ko batifata snap ko tarabasireye queen bari abana ariko se kuki twamenye ko Irene yageze hariya suko we atifotoje ikiza we nuko nabigaragaje byaravuzwe byarahwihishijwe ariko nyuma abishyiraho umucyo aranabigaragaza ari nabyo naho natangiye mvuga nyuma yo kubigaragaza haboneka amafoto benshi batazi cyangwa se benshi batazi uwo bari kumwe ngenga rukamvuga ko ari umugore w'umugabo witwa DJ Ferdi usanga ategura ibitaramo hari yatumiye abahanzi benshi batandukanye ni utegura ibitaramo hari amukana ifoto yapostinzwe nande njewe ushaka kumenya runuza yanjye urujanite no nakuye amakuru kandi njewe ni kugira ngo oya ushaka kwa Irene no ipostinze oya nagadirene ushaka kwa ro mukobwa ipostinze aho ikiza no kwambiye ko atari Irene eh cyangwa umugabo we cyangwa undi muntu ifoto ukayibona ifoto nge narayibonye fa kwera kugeze mu byaniraho ikiza nuko kandi twa turi no kwisangiza abanyarwanda kuri screen bari kuyireba nabo rwose ifoto nayibonye ngerageza kugira ute kuba shakira makuru y'uwo muntu kuko ariko nange iyo foto narayibonye ko nimero ya kadada ndayigira kandi ntago ari kadada wayimaye nabonye stati mbona ari kumwe n'abadumba mbona ari kumwe n'abande niyo mpamvu mvuga ngo niyo wakora ubukwe mwibanga hari rero niba kadada ushaka kumuzi bara yuko ari abanyarwanda barenga nibura bamuzi barenga wenda miliyoni reka tuvuye gutyo nta muntu rero wari statia yari rugana miliyoni oya ndavuze ngo abanyarwanda barenga miliyoni bashaka kwenda barayibonye kubera ko uyu munsi rero bashaka kudufita abanyarwanda batunze ama smartphone bafite internet kuba yabona ifoto wenda runaka kandi buriya icyo namaze kubona cyo abantu benshi bakoresha zino mbuga ngoranyambaga ashaka kubona ifoto agata yakira nyiri kintu agata avuga ati uyu niba nibirene bavuze ko yagiye muri Canada yagiye kuri umugore we atuye ni umugore we yamaze kubona ko abanyarwanda benshi nyine nibazi nyine gukora icukumbura cyangwa se ngabanze agire duti yo kumenya ngo ese koko uyu ni umugore we yibaze ubwo yabonye ifoto atavuga ati uyu ni umugore we kari koko naga ariko kuri aha ubwo ikijyanye no kuba Vesina Dorcas bafite ibitaramo hariya koko nibyo bafite ibitaramo kandi mu makuru angero cyangwa se mu makuru yizewe mfite nuko abakobwa nabo bazamusanga cyangwa se abakobwa bazajya kumusura mu rwego kugira ngo abanze ategure ikibuga ndetse abanze arebere ahantu hatandukanye bano bakobwa bose bazagenda bakorera ibitaramo kubera ko n'abana bakeneye guherekezwa n'umuntu mukuru kandi koko ibintu yagiye kwiga ikibuga amenye ngo bizaba bimeze gute tuzaza gute tuzabahe bazabikora bate kugira ngo abakristo bari hano ni bantu ki nicyo bita kujya gutegura bayita visite nyine ibyo ne byanabaye ni mu gihe bajyaga gukorera igitaramo i Burundi kubera ko muri ndahabi yahageze imbere abanza kwiga ikibuga kuntu kimeze den agaruka aje gufata aba bakobwa kugira ngo abahageze bakora igitaramo ndetse igitaramo cyanagenze neza ariko biba byiza cyane iyo ufite management imeze gutyo ibanza kujya kwiga tere yego ukamenya ngo abakobwa banje bazaryama he bazaryabaho bate yego ni riye tangazamakuru tuzakorana naryo ukaba ufite holeli yose ibintu bintu bizabimeze niyo mpamvu rero nanjye nakora n'umugore w'uwo mu DJ cyangwa se uwo DJ Feridi usanzwe ategura ibitaramo unamaze gutumira abahanzi benshi abamaze gutumira abakomediye benshi barimo abo muri Uganda umaze gutumira abahanzi batandukanye b'i Burundi umaze gutumira abantu bitwa ko bose bafite izina n'umuntu uyu munsi ufite izina rikomeye ndetse na Christopher afite igitaramo by the way yatumiye n'uwo muntu
yatumiye n'uwo mugabo uyu mugore wifuturanyije nande na Murindahabi umugabo ashobora kuba akunda showbiz yo mu Rwanda cyane umugabo n'abantu badakunda kujya mu itangazamakuru cyane eh no abantu bakunda ubuzima buri prive cyane kwa gusa mutemeze no gusanga wenda bayagaragaye ko yapotenda yaje kumufata cyangwa se byanyeze gute ni ibintu bigoye n'impamvu ngubwira ngo ni foto y'uyu mugabo muri Ndahabi ari kumwe n'uwo mugore uwo mu DJ ni foto ishobora kuba yaranwegiye kugira ngo nyibone ariko nkayibona kuko ni wasanga yayipose cyangwa se yishyize ahantu runaka ubwo ni foto nanyu bwanje nashakishije ndetse nza kuyigeraho niyo mpamvu nshaka kugira ngo ncyumucyo mvuge ngo muri Ndahabi ahantu yageze yakiriwe neza ahantu yageze ari gutegura ibitaramo by'abakobwa cyangwa se by'aba Vesina Dorcas cyangwa amanaginga nizera neza yuko agomba no kuzagaruka nyuma hari icyo nigeze kuvuga ku kijyanye n'ikitwa MI Chopper yateguraga iriya televiziyo naje kuvuga yuko biraya bikoze mu rwego rwo kujya ngo ajye atumira cyangwa se ajye avugisha abahanzi bakomeye yibereye muri kiriya gihugu kwako twaje kubona guko ari ikiganiro bakoze na Nuza na Bruce Melody ari muri iriya studio yubatse we yita ko ari nk'indege kandi biyoroshye kuba yateruye iriya studio akayimurira mu gihugu cya Canada akajya kuroho hari nibiganiro ahamagara abahanzi batandukanye cyangwa se baganira ya ibyo naje kubica umuco mbisobanura nk'uko biri kandi koko niko bizagenda none urateganya ko yabonye urugo rushyashya hariya atazagaruka mu Rwanda aba yari urugo rushyashya namwifuriza kugira ngo azahirwe n'urugo cyangwa se azapana urugo rw'umugore azagiremo umugisha no kugira inzu akaba yarahubatse mu gihe wenda abandi bubakina ibyo nabyo ni iterambere ryiza kandi buri wese yakwishimira cyangwa se yakwifuza niyo mvuga ngo muri Ndahabi akomeze agubwe neza ndetse abakomeje kwifuza amafoto y'umugore we niba azacuma cyo kugira ngo amwerekane niba zacu umucyo niba azashyira hanze umucyo kugira ngo amukomeza muyishire sinzi nzineza ko buri abagore nabo nabantu bo nyine badakunda kuba wabafata ukabashyira mu gikari yewe ugomba bizaba ngombwa kugira ngo ubwo umugore hari giye bizaba ngombwa ko umugore we yishyira ya hanze ya dukomeza umwandiko wacu rero tujye kundi mugabo umwe muri iminsi uri muravugwaho utari kuvugwaho rumwe n'abandi banyamakuru bagenzi be cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga yego mbuga nkoranyambaga uwo na wundi utari yago utakigaragara yago usanga yago mbere ya flowinga gaisimbi flowinga chita flowinga abanyamakuru bagenzi be bose ariko ubu kano kanya urebye ku rukuta rwe rwa Instagram jadaraza kudufasha bitwereke ari gufrowinga abagande gusa kandi nabo bo bahanze uravuga iki cyuko yago yafrowinguye bano bantu bajye batandukanye naye makuru ufite kuri yago yago pondati yago pondati uyu munsi ufite na platform ziriho ikitwa ngo yago pondati ugeze ku rukuta rwa Instagram akurikirwa n'abantu bangana n'ibihumbi 151 akaba kano kanya afollowinga abanzi batandukanye barimo nga King Ruda uramuramuzi benshi yaririmbaga muri P-Square hakazamo umuntu witwa Yakibenda hakazamo umuntu witwa Eddie Kenzo hakazamo umuntu witwa Paraso hakazamo umuntu witwa ngo Only One Cream numugande yakazamo umuntu witwa ngo John P Sounds akazamo umuntu witwa ngo DJ Neptunes akazamo umuntu witwa ngo I am God guitar akazamo Fioke na John Elat wo muri Burundi I Burundi akakanya ku kibazo warumbajije nuko yago kuri urwo rukuta rwe rwa Instagram tararuva hari umunyarwanda n'umwubonamo ntawe hari umu manager n'umwe wo muri uyu muziki ubonamo ntawe hari iki nyine wowe mbwira uhera urebe neza urusure ikintu cyo mbada ko nuko abona ashingiraho wenda ushaka gusanga sometimes wenda ashaka kuba ari n'umufana wabo
cyangwa se baramufashe mu bundi buryo kuburyo na muntu wo mufana da kobera ko aka kanya niba yago ashaka kubana wo mufana wa Dickenzo ni wa muntu uvuga ngo bibaye byiza ngize amahirwe ngakorana na Dickenzo indirimbo yaba ari umuntu mwunda kanya yaba ari umuntu nafanye kuva kera agize imana akaba yakorana no witwa Rude Boy no type hoze muri uza muri Pisweya yaba ari korabo nziza kandi nawe ni umuntu yasanga wenda fana nabarimo ba paraso abavukana nanuza na ba Jose Chameleone abitwa ba Johnny Latibo ni umukora video nyeka ko nakunda ta mu following ariko kurundi ruhande sha no kubona ko kano ashaka kuba ari na gatwiko kugira ngo wenda nabyo byongereye kere indi story runaka wenda muri iki story ariko ni umuntu ubu nkanje mamba mbikubajije mama zigiye nabona yago nkabona trend ziwe nabona iki kandi akaba amaze iminsi atari gukorera muri kino gihugu cy'u Rwanda ari Bugande nkibaza ariko byo byose kabandi wenda numva ngo bari za Canada na hehe ari mpamvu nari mbigarutseho ise nayo yaba yarashimye kujya kwibera Ibugande cyangwa imikorere iracyari hano mu Rwanda imikorere iracyari mu Rwanda cyane cyane ko wakoni n'umunyarwanda kandi wenda kuba yajya gukora no muziki muri Uganda Uganda arabantu bishobora bajya bafata umuziki wabo bagashaka kugeranya n'umunyarwanda ariko Uganda n'abantu batembere mu muziki nka ko umuziki w'umugande nago ugeranye n'umuziki w'abanyarwanda uko byagenda kose ushingiye kuki kwako abagande icyo nshingiraho nuko abagande kwabayo turabafana babo kandi n'uyu munsi abagande turabafana babo ako nabo nafana bacu cyane cyane iyo mfashe nk'umuhanzi y'Afrique yageze ibugande niwe muhanzi wa mbere mbona wishimirwa ako wa manager se niwe utangiye kuvuga gutyo cyo kibazo naye ndaza kumera nka mu mukanye sicyo kibazo oya naga ari ngombwa ngo ngumere nka we n'abagande bahari cyangwa n'abantu batuye ibugande bahari babivuge sibyo hagacira Afrika habwe ibugande ariko bakobwa bakoranye indirimbo bitwa abandi nize se wandikando ni ibintu nk'ibyo gutyo akazamo nundi nundi bakobwa se bafite amateka ga warebye kuri YouTube yabo abakobwa bakora barakora show y'ubugande hakuzura abakobwa barakora ibintu ari abantu bakaza bakareba uve kuri uwo ngo meruka ngari na muyoboke wabisabye nuza featuring na muyoboke ntago ari wigeze wasabira featuring nuko ninge byaciyeho bya byose tugenere ndi kumwe na Afrique umuri akora bo ya mbere ninge yaciyeho ivuyo haza ya kabiri ukano kanya Afrique afitanye indirimbo na Yakibenda irahari urumva ko niba Afrika ari mu bahanzi kuba ufite indirimbo na Yakibenda Afrique Yakibenda ni umuntu ufana wa Afrique buretse mbanze nkubwire rega umuhanzi abanza akareba trend y'umuntu bagiye gukora yego sibyo kuba umuntu ugiye gukorana ni umuntu kibamufata gute muri mu gihugu mbamo yego se dukoranye byakunda iwabo bamufata gute akabireba akavuga ngo uyu muntu ndamukora bo bitewe gutya na gutya aya haya rero Afrique collabo kubera ko hari uburyo amubonyemo mu gihugu n'uburyo abonye performance za Afrique muri icyo gihugu urumva ikintu ugende gushingira nkubwira ibyo bintu nange ndi kukubaza ikibazo kigira kiti ese umuziki w'Uganda uri kuvuga twigiraho kano kanya bo baticira ngo batwigireho n'uwo cyambere cy'umugande nawe wajya kumwigiraho umuziki kubera ko nibyo natanye avuga ngo twara abafana nkuko uyu munsi uza abantu uyu munsi ushaka kuba twafatira cyangwa se baba nk'abafana bacu kariko ko niko byagenze na abarundi ubwo urushaka kuvuga ko abarundi yego twe twahoze turi ngoma amashyize abarundi igiye kinini kubera ko mu Burundi nibo bafite abahanzi barimo ba Big Farias ni umuntu ufite izina rikomeye kandi umuntu wakoze umuziki na mbere yuko na The Ben akora umuziki kuko na The Ben mu buhamya cyangwa se mu kigano yize gukora yavuze yuko yakuze cyangwa se yabaye hakunda umuntu witaga Big Farias niba abantu barurira urumva niba abantu ba Kidumu Kibido barana inamukuru wabo bana bose banje kuvuga urumva ntese kera nago bize ko twajyaga tubyina za ndirimbo zitwaga ngo tujede ngo duki
Ariko abarundi twebwe icyo tubagomba nuko ntabantu tuvuga ururimi rumwe nabantu twakunze ibikorwa byabo mu gihe runaka nabo uyu munsi bonda bari gukura ibyacu kwako niba uyu munsi ushaka gusanga ba dramati bari kuza guhuza na ba mistake na bantu zana be Kevin na ba Kevin Kade bagakora indirimbo ugasaba abantu barimo ba Alvin Simfori gukorana ba Bwiza ugasanga social mura yigeze gukorana nuza na Big Fizzo bakora indirimbo yitwa ngo yandirimbo sinibuka titre yayo ariko ni kigaragaza relationship hagati y'abanyarwanda n'abarundi kandi uyu munsi wenda nibwo wenda umusiki wacu wenda wabayemo advanced nyine wabaye advanced nyine mu hejuru kurusha abarundi nti ibintu byiza uyu munsi witwa John Elat twoze turimo kuvuga nuri gukora video nyinshi z'abanyarwanda ni umurundi Isa ni gute tutabashima John Elan tumunta muzi niwe wakoze video ni video ya The Ben Forever niwe yikoze hajya akora video nyinshi yakozwe na n'indirimbo ya Bob Pro ni John Elan twayikoze John ari gukora indirimbo nyinshi nizayago ni uzikora urumva uyu munsi rero niba barateye imbere muri ubwo buryo basatpe satpe ni umuntu wakoze umuziki ya kinini kandi umuntu ugifite izina urumva niyo mpamvu rero umunsi wenda barundi reka tubabwire ati uyu munsi wenda muri kudofana ariko natwe twara abafana igihe kinini na umugande umugande nago nago twamuva munuza ariko abagande nabo baracyari kudufana amagande nago twamuva munuza baracyari kudufana nako batwara abafana nye ibyabaye ku Burundi umva ibyabaye ku Burundi kano kanya twara bafanaga sibyo turabiburo kuyibure kwibirundura bibindurana ushaka ko mwibirundu yabantu z'abagande bro twara igobuto ubukano kanya industry y'abagande uyu munsi kano kanya ntago turayigeramo nibura no kimwe cyakabiri turimo ni igihugu gitoya kandi kidafite abaturage benshi niba n'uyu munsi nuko ubugande ufite abaturage rwa hafi reka ngo mugomo ushaka kubona Bruce ashaka kujya gufata uwitwa uwitwa uramu police ukora ama video nuza Sasha Vibes niba uyu munsi nuza ashaka ko yafata uwitwa social nuza Sasha Vibes akajya gukora video ndimo ngumuhanzi mukuru nuko abaza urwego rwo oya nk'umuhanzi mukuru agenda ashakisha hose niba akoranye na producer benshi banza umve ngumbi niba baby kuri yari yigeze gufata uwitwa Sasha Vibes akamujyana muri America akamwishyurira ishuri kugira ngo yige azafite igiko azafite muri Uganda nakubwiye ngo reba igihugu turimo ni igihugu gito cyiza ariko abandi bivuriwa bitewe n'igihugu barimo reba nk'abaga Kongo umuziki wo muri Kongo ni umuziki urebwa cyane hariyo mpamvu Diamond yifata Diamond yo mu Tanzania agafata abahanzi unako we akifata akabati ndakora nakora bo no mu Kongomani kuko hari umufana ashakayo yari afata umwanya avuga ngo ndagiye gukorana no mu Burundi korabo buri umuhanzi mukuru mu mutwe ni igihugu kinini cyane kandi ni igihugu cyagutse niyo mpamvu ushaka kubereka umuhanzi mukuru kirimo n'abasirimu benshi umuhanzi mukuru mu mutwe atekereza kabiri nese urafata audience ya Koffi Olomide yegeranye n'iya Diamond nyine niyo mpamvu Diamond ashaka korabo kuri Koffi Olomide kugira ngo yafate akora attention ku bafana babe ba Koffi Olomide agafata akajya gukorana na Fally Ipupa niyo mpamvu The Ben afata nuza Diamond kugira ngo akore attention ku bafana bake na Gary The Ben wafashe Diamond ni umuntu witwa Coach Gary wafashe Diamond amuhuza na The Ben ariko na attention yabaye kugira ngo nyine afate n'abafana bari muri kiriya gihugu cya Tanzania nese imiti kuyakoranye na Diamond indirimbo akayanga bakongera bagakora indi ya kabiri imida akayanga indirimbo zigahita zigira ni ishyari ryabayemo hagati yaho hantu nk'uko bashaka kurigarura muri ubu ngubu abantu bacanye kujisho bakahita bamenya ubwenge Erega kudahuza gukora duo nyine ni ikintu cyiza ku bahanzi ariko abahanzi nyine iyo badahuje nyine ubwo staff barayihagarika nuko byagenda hambo dusoza rero tukazaba tuzagaruke kuri icyo kintu reka dusoze hano
ndusa nkabashizemo akantu kakabazo tuzagaruka tureba kuri iyi miziki iyi miziki rwose izadukoraho tuzagaruka tureba kuri iyi miziki kuko hano hanze biravugwa hari abantu barimo barakora imiziki y'imishushirano hari umuntu urakora agakora copy paste hari abantu cyabura reka tuzagaruka tuvuga kuri iyi miziki urakoze cyane njuga